Ari ikintu cya mbere cyamfashije guhindura ibintu byinshi cyane mu buzima bwanjye ni ugusenga gusenga abamo byinshi cyane yunaniwe yuremerewe yumeze nabi yusenze rwose imana iragusubiza cyangwa niyo yatinda kugusubiza ariko mva gusenga biraruhura Gwai ikaze rero wefuge video zanjye bwa mbere ni we mushya cyane nge nitwa Cyusa Educe nkaba nguhaye ikaze mu muryango mugari w'abantu bashaka gusa neza kwambara neza kwiga ndetse no kubona amafaranga guys iyo mvuze kubona amafaranga mu mvuze kuyashaka uko byagenda kose kandi ndabizi ko tuzayabona rero muyemveme ikaze hano kuri Cyusa Educe ikindi nkaba nkubwira ngo ukore subscribe nurangiza ukande kuri ako kazi ajya kari ku ruhande kugira ngo igihe cyose na uploadinze video zajye ubona aka notification guys ndashimira rero nawe udahwema kunshyigikira uko bwije nuko bukeye sharinga video zanjye uma like umva imana yo mwijiri ikomere umugisha rero we mushyashya dore ikintu uzahigira hano kuri Cyusa Educe uzahigira kwambara neza bijyanye n'imiterere yawe uzahigira gusa neza uzahira ubuzima uzahigira ibindi bintu byose dukenera muri ubuzima bwacu bwa buri munsi rero niyo mpamvu icyo ngusabye ni uko utazakora amaso yawe hano kuri Cyusa Educe nanjye icyo ngusezeranyije ni uko ntazigira ngute nguha n'umunsi n'umwe guys nimwite mu uko mvuga ikijwi cyabaye ikijwi kubera ko maze iminsi nyirutse gripe rero ndi kumva ndi kuvuga ikijwi cyane ariko ibyo ntibigira ikintu na kimwe bibahungabanya cyangwa bibatwara rero rwose mbahaye ikaze rero mwese kandi ikindi umuntu wese utameze neza umva yihangane asenga Imana ndabizi ko Imana iri bugire icyo imufasha cyangwa iri bugire icyo imukorera guys rero ko waburi hose wiyumve mi ikaze hano kuri Cyusa Educe rero guys uyu munsi mbere yuko dutangira topic yacu ngwino ungane nkwambike neza imyenda ijyanye nuko uteye amabara ajyanye rwose abantu maje kumenya uraza nka guha imyenda ijyanye kandi ijyanye nuko uteye hari icyo ushyiramo akugatoya ikiwi cyambana n'agari cyawe cyangwa iki nacyo bitwaye cyangwa ikintu kiza kurushaho ku buryo umuntu ashaka kuza kundeba yaje saa sita gata hafi saa cyenda kubera iki mbagira ngo agerageze imyenda yose ndebe ikimubereye kurusha ikindi njye ntabwo ndeye wa mucuruzi uvuga ngo twara hoya kandi mbagira ngo wambike neza uzanzenera abandi bakiriya abantu bakomeje kunzanira abandi bantu umva imana yo mwijiri bamera umugisha uyu munsi rero maze iminsi hari video maze iminsi nkoze ariko nari narabaye nkaho mpuzeho ukuntu narabuze nacyaproding afite nk'uko bikwiye naricaye nabwe ko navumbiye ibintu byinshi natekereje ku bintu byinshi naricaye ndeba uburyo kinashatse ikintu nkagishyiramo imbaraga zanjye zose nkashyiramo ibintu byose nkakora bino bintu byose ngiye kubabwira byampinduriye ubuzima bona birakunze ndabati why not ngiye ntaza hano ngo mbibasangize rero guys uyu munsi ngiye kukubwira ibintu uhindura aka kanya guhera uyu munota ukimara kureba ino video yanjye kandi bizahindura bizakemura byibuze 99% by'ibibazo byawe ufite uko wabungana kose uko wabumeze kose waba uri umukene waba uri iki umva ibi bintu nubihindura mu buzima bwawe bizagufasha bizagukemura ibibazo 99% by'ibibazo ufite niyo mpamvu rero nanjye ibi bintu narabikoresheje ibi bintu nabihinduye hari ibyo navanye mu buzima bwanjye hari ibyo ninjije mu buzima bwanjye kandi byaramfashije na n'ubu n'izi saha biracyari kumfasha niyo mpamvu rero nanjye nifuje kugira ngo tubiganire ndashe rero dutangiye n'ikintu cya mbere nkwibutsa ko yari Cyusa Educe kandi icyo ngusabye ni ugukora subscribe niba utarayikora ikindi ukalikinga ukamana comment ikintu ushaka ko nzakubwira ndaje mu kanya guys nuko natangiye rero introduction bwa mbere mvuga umva gusenga icyo nicyo kintu cya mbere cyambere nahindiye ubu buzima bwanjye gusenga biratandukanye hari uko wasengaga kera hari ibyo wasengeraga bigasubizwa hari ibyo wasengeye bitarasubizwa ariko muri iyi minsi ndagira ngo mubwire ngo
hindura isengesho wasengaga, hindura uburyo wasengaga, usenge muri ubu buryo nakugiye kukwigisha. Muri iminsi umuntu udasenga rwose sinzi ikintu akira. Ikintu cyamenye cyamfashije. Naricaye njyewe ubwanjye njya ahantu hatuje ndavuga ati se ni igiki nshaka mu buzima bwanjye, ni igiki nshaka ku Mana mu by'ukuri, ko Imana ari itanga byose ni igiki, ni ibiki nshaka kubwira Imana bizaba ndi by'umurambaro ku buryo nanjye mbibwira Imana ngo bati Imana ndakubwiye pe. Ndagera nicara ahantu ndatekereza njya hirya no hino mu buzima bwanjye uko bwatangiye aho bugeze, ibyo ndi gukora, ibyo nshaka gukora, ibintu byose mbitekerezaho. Ndangije ndavuga ati Imana ndasenga, ndavuga ati ubu ngubu ngiye kwiha isaha ntarengwa yo kuzajya mvuga ati nje imbere yawe kugusenga, nje imbere yawe kugusaba, nje imbere yawe kugushimira ibyo umashije kunkorera. Hari icyo nshaka, hari icyo nshakaho, ndashaka kugikora. Rero fata isaha ya saa cyenda. Saa cyenda shyiramo reveye, nubwo igitotsi aba ari danje, nubwo igitotsi kiba kigeze kure. Ndavuga ati Imana iyi saa ya saa cyenda ndayiguhaye nzajya mbyuka nsenge, ubundi nsubire mu buriri. Nkabyuka nkasenga, nkabwira Imana ibintu byose bindemereye, nkasoma muri Bibiliya, nkaririmba, nkavuga ati Imana ibi bintu byose nkweretse nibyo nkeneye mu buzima bwanjye. Atangira nyine n'ubundi nk'ibisanzwe nsingiza Imana, nyibwira ko ari yo muremyi, numva gusenga ni ugutereta Imana, nyibwira ko ari yo muremyi, ari yo yaturemye, ko ishoboye byose, ihambaye, numva nkayitakageza. Ok sasa namara kuyitakageza nkavuga ati Imana rero maje kugutakageza, ndabizi ko icyo cyose ndi bukubwire uburinzi uri bunsubize, kandi nzi ko kitari bukunanire kwa ko nzi ko ushoboye byose. Noneho kakurikizaho kwihana, nkavuga ati Imana hari aho nagenze nabi, hari aho nagiye gutya, mbabarira, nagiye kure y'ubwiza bwawe, mbabarira, nanjye ubwanjye nkaca bugufi imbere y'Imana, nkayibwira ati Imana mbabarira, hari aho ntakosheje, hari ibyo wambwiye ndabyirengagiza, hari ibyo mbese nagendeye mu murongo utari uwawe, ntago nateye ikirenge mu cyawe, mbabarira. Ubwo yamaze kwihana mba mbaye umwere ku Mana, ahasigaye ni ugushimira Imana, nkavuga ati Imana thank you, aho ugejeje ukora mbaye nshimiye, warankujije ungejeje ahanga, wampaye inshuti, wampaye abavandimwe, wampaye famiye, ibintu byose narangiza gushimira Imana, nkayishimira pe. Imana nayo ihita yumva ko ibyamaye byose ntari umwana w'ingayi. Narangiza ahasigaye nicyo cyiciro cya nyuma cyo gusaba. Hasaba ibintu byose nifuza mu buzima bwanjye, ntabwo ndi gusaba Imana ngo Mana ima ibyo kurya kakanya, mpa amafaranga kakanya, wapi nyisaba n'ibiza n'ibyo mu gihe kizaza nkeneye. Njyewe mu buzima bwanjye ndica ngo bati nkeneye imodoka, Mana wampaye imodoka, mbabari nkeneye inzu, y'inzu nzajya nseka Imana ibintu byose nkeneye. Umva nkayisaba, narangiza mu gusaba nkavuga amen. Iyo ndagije gusenga rero ikindi kintu nkora niyaturiraho ibintu byiza, bya bindi mbona ku bandi bantu, mbona ko bakize, nanjye nkabyiyaturiraho. Ati Imana ibi nibyo nshaka, Imana iriya nzu ni iyanjye, Imana iriya modoka niyo yanjye, ubundi naho abandi barabeshya, ibintu byose byiza nkabyiyaturiraho. Imana rero ibyumvishe watuwawe. Iki ni kintu najya nibagirwa, ni ugusengera abandi bantu bagenzi banjye bafite ibibazo batabasha kwisengera, ibintu nk'ibyo ngajya ubasha kwisengera utazi no kubumbura n'umunwa, udafite n'imbaraga zo kubumbura n'umunwa, rero nawe ugomba kumusengera. Icyo kintu ni cyo kintu cya mbere nahinduye mu buzima bwanjye. Nafashe isaha yo gusenga, ndangije mpindura imisengere yanjye, ntitaye ngo ibi Imana yarabinsubije cyangwa ntiyabinsubije. Rero icyo kintu ukizirikane, urebe ukuntu usenga, urebe ukuntu wajya guyisenga, urebe umva no kuramya Imana ni byiza. Mbese ubundi gusenga ni cyo kintu cya mbere nakoze, nahinduye mu buzima wanjye uburyo nabikoraga, nkabona kiri kunkorera. Umva nta kintu njya nsaba Imana ngo ikinyime, nta kimwe. Ikindi kintu cya kabiri ni ugushaka amafaranga.
nicyo kintu cyakabiri nashatse guhindura mu buzima bwanjye uburyo nayashakagamo uburyo nayinjizaga uburyo nayasohoraga ibyo binaricaye hasi ko ari bibiri ndabitekereza ndabati se iyo mbonye amafaranga nyashyira iyo ntayabonye se migenza ubuse nshaka amafaranga mu buhe buryo ese nshaka amafaranga mu buryo nakagombye kuyashakamo cyangwa nyashaka gahoro cyangwa nyashaka cyane ibyo bintu rero nabyo nabitekereje ni uburyo ki ngomba kujya nshakamo amafaranga kandi bikanyinjiriza kandi ikindi nkanatera imbere ubundi kintu cya mbere kibaho ni ukuba ukora winjiza amafaranga uko yaba angana kose yaba 10,000 yaba 5,000 yaba 4,000 ariko ntumenye ahantu na hamwe yagiye ukabarwaza umwana ukabura amafaranga yo kumuvuza ukawagira ikibazo ukabura uko ugikemura kandi ukora kandi unahembwa ushaka kuba wikorera cyangwa ukorera abandi rero nararebye nabatese amafaranga nkorera ubundi ajyahe nyashyira hehe ko nshaka gukorera 100,000 n'urugero 100,000 iyo nabikoreye iyo nakoze navanye mu depense n'ibiki byose asigaye ajyahe ndebye nsanga ajya mu bintu bitanafite umumaro ibintu bitanafite umumaro ndaba okay nimba mbonye ahantu amafaranga yanjye ajya okay ngomba gufata ingamba ubwaho ngacyo nshatse kuvuga ni saving uko amafaranga yinjiye uko wayakoresheje mbese ko yinjiye ni haba harimo na saving guys ikintu cy'amere kibaho ku isi cy'ambere kizatugeza ku iterambere reka kano kano bavuge nubwo nzakavugaho birambe mu kiganiro cy'ubutaha cya saving kuno asivinga amafaranga yawe waba wakoreye uko yaba angana kose umva ikintu cy'ambere gifasha ku isi y'abazima napfuye ni saving nimba da saving ufite ibibazo nimba ukoreye 5,000 byose ukatubimara guys buriya niyo waba ukoreye 5,000 ukabika 500 500 aragwira ibaze nk'umuntu winjize 5,000 ku munsi agataha 5,000 byose yabikonsoma urumva ko uwo nguwo rwose umva ko tugera ku iterambere naterambere twaba dufite tutaze gusavinga ikintu cya mbere ngomba kukuhindura mu buzima bwawe iga gusavinga amafaranga iguvuga ati aya mafaranga nimba ninjize 20,000 nyene 30,000 ibindi sorry nimba ninjize 100,000 nyene 30,000 imbe 70,000 ngomba kubibika ngomba kubisavinga ikindi nimba ninjize 10,000 ku munsi reka nsavinge 7 mbirye cyambi koreshe muri gahunda zanjye saving ni yambe nanone rero icyo kintu cya saving cyarushijeho kumindurira ubuzima gushaka amafaranga biravuna pe biravuna ariko iyo wayabonye uyakoresha gute icyo nicyo kintu nshaka ko tuvugaho nawe rero wisuzumure amafaranga mba nabonye ajya hehe cyangwa nyakoresha ute ese yo yinjira ate ikintu kintu rero nahinduye nkabona ubuzima bwanjye buri kugenda ni mu buryo bw'imikorere navuze ati curuza imyenda ya ofisi n'urugero curuza imyenda ya ofisi cyangwa yo kujyana ahantu hiyubashye ese nyicuruza mu buhe buryo ese ninjiza amafaranga angahe ku munsi iyo nacuruje ibyo byose ngenda mbihindura nafata ibyibuza nimba curuza imyenda kujyana ahantu hiyubashye nibyo bintu muri video itaha nakoze nzabereka muri vlog nafashe nabuze ati umuntu yangiye inama yambwiye ati kuki udakoresha Instagram yawe ngo nayo ikugeze kure ko wazagikura haba abakiriya koko angira inama numva ndabyumvishije mpita mpindura ati Instagram yanjye reka nyihindure ni professional ku buryo ki nzajya ngenda ahantu nkambara neza nkatera ipasi nkabyuka ngatera ipasi nkisiga makeup yanjye narangiza nkagenda bakamfotora ifoto yo muri studio nziza cyangwa niyo yaba atari yo muri studio ari ya telefone yanjye ahantu heza narangiza nkayipostinga kuri Instagram yanjye nkayiboostinga ikarebwa byibuze n'abantu 4,000 muri aba bantu 4,000 ntabwo nzajya mbura byibuze abantu 10 cyangwa 15 bagura iyo myenda na postings guys mboneraho kubabwira ngo umuntu utafroyera kuri Instagram yarahombye cyane niho dusigaye duhahira niho dusigaye ducururiza kuri Instagram ducururiza kuri WhatsApp Instagram yanjye rero nicyusa eduse nk'ibisanzwe ushobora kujya ukanyohereza screenshot ese iyi myenda iracyahari nusajya ubona na postinze kuri Instagram mu gihe umbaza ko iyo myenda igihari kuko mba ndi kuyicuruza nibwo buryo rero nashatse guhinduramo n'imikorere yanjye kugira ngo irusheho kugira ute gutera imbere
nzajya nifotoza byibuza amafoto atatu mu cyumweru cyangwa abiri mu cyumweru nya posting y'imyenda iri complete n'amakanzu nye kujya nyambara nindangiza posting kuri Instagram umuntu ushaka kujya kwihahira agende ahahe rero ubwo buryo nabwo nibwo nashatse guhindura nashatse guhinduramo imikorere yanjye urumva ko rero hari ibintu byagiye bihinduka bimindura mu buzima bwanjye kandi uko nabihinduye wose ndikubona biri gukora ndikubona biri gukora nawe ushaka kuba ufite business ukaba watireka mindura uburyo nakoragamo no business ukaba ucuruza ya ikawa n'urugero coffee ariko ukaba watise iyi coffee yanjye kwinyobwa n'abantu baciye hano gusa reka nkore ibintu biri professional posting kuri Instagram yanjye cyangwa TikTok abantu bari gukora coffee umuntu nawe nuko nkora coffee akayikunda anaza kongurira abiturutse kuri Instagram yanjye na postinze ibyo bintu business yawe itekereza ese uri gukora business yawe mu buhe buryo ese uburyo uri kwinjiza uri kubona koko buhagije icyo nicyo shaka ko nawe uhindura muri business yawe cyangwa uburyo winjizamo amafaranga n'uburyo uyabika icyo ni ikintu cya kabiri kirimo kiramindura ubuzima mu bibazo byose 99 nayo ifite bigashira bikarangira ikintu cya gatatu nahinduye mu mibereho yanjye ya buri munsi cyangwa uko ndi kubaho nkabona burimo biragenda bikemura 99 by'ibibazo byanjye ni ubuzima bwanjye buri mu biganza byanjye ubuzima bwanjye nta wundi muntu bureba ni njyewe ku giti cyanjye rero nyararebye ndabate se mbayeho ne mu buzima bwanjye bwa buri munsi ese njiki nkora iki nkwa iki ese si njye witera ibibazo ni urugero icyo nacyo ugomba kukicyeka ushaka kuba ubyibushye waratewe n'uko n'ibintu urya n'ibintu unywa ushaka kuba ubyibushye bitewe n'uko wavutse ushaka kuba ubyibushye bitewe n'indwara urwaye ni urugero ariko njyewe ikintu cyampindura ubuzima narebye nyine mu buzima bwanjye bwa buri munsi ndeba ibiryo ndya ndeba ibyo nywa ndeba n'ibyo nkora ibyo nkora rero hajemo siporo ese nkora siporo kangahe mu cyumweru ese nkora siporo kangahe ku munsi nita nihinego ndabati byanga bikunda mu cyumweru kigizwe n'iminsi irindwi reka njye nkoramo siporo iminsi itatu muri siporo iminsi itatu mbere nawe ishoboraga nkafata kamari nkafata nk'agakorosi nkirukanka nk'ibirometero runaka nahise nkagaruka mu rugo nkunga ubu rero ntibikinkundira kubera akazi nahise mfata mu mwanya ndavuga ati byanga bikunda reka nshaka akanya njye nkora siporo siporo si ukwiruka cyane si ukwiruka gusa si ukujya muri gym siporo no kugenda n'amaguru nabyo ni siporo mpita mfata umwanzuro wo kujya njya ku kazi nteze mu gutaha nkagenda nkamanuka n'amaguru kubera ko kugenda harazamuka kumanuka haramanuka tafata umwanzuro ati mva aya moto yanjye ya nimugoroba nzajya ngirute nzajya nyabika manuke n'amaguru mu kumanuka n'amaguru rero nategeshaga moto y'igihumbi urumva igihumbi ndimo ndagisavinga ubwo rero aho ni kuri siporo nta mva kujya muri gym nanjye byaranani ariko please hindura uburyo ki ukora amasiporo nimba utajya gukora na siporo mu cyumweru bigerageze ushaka uburyo ki ukora amasiporo mu cyumweru byibuze gatatu mu cyumweru nk'abantu birirwa mu rugo badafite akazi gerageze uva ahantu uri ujya ahandi ugende n'amaguru wongere ugaruke ushaka kuba uri kumva ka ekuteri ushaka kumva radiyo ugende n'amaguru wongere ugaruke uri hengere warangije nk'akazi saa kumi n'imwe akazuba karenze uvuge ati ngiye ahantu runaka n'amaguru nongere ngaruke nta n'ikintu ugiye kwakora kugira ngo just ugende uruhure umubiri ugende n'amaguru naho rero hatuviramo kugira ute kubyibuha siporo ni ubuzima rero nayo muyihindure nayo kuva natangira kubigenza gutyo hari ikintu kirimo kirahinduka mu buzima bwanjye ikindi ni imirire yanjye nayo narayihinduye amavuta narayaretse isukari narayaretse umunyu mwinshi narawuretse noneho ikindi nihata ibintu bijyanye n'imbuto nihata ibintu bijyanye n'imboga ibyo bintu rero n'ibindi bintu byinshi cyane byatuma ubuzima bwanjye burushaho kugenda neza
imirire yawe uyihindure urebe ese ndi kurya ibiki. Si uri wa muntu wirirwa urya ibiryo byo muri resitora, urya ibintu birimo amafarine, amavuta. Ubuzima bwawe uri kubwangiza, ubuzima bwawe uri kubushyira mu mazi abira. Rero nacyo icyo kintu cy'imihirire nacyo nakitekerejeho ndakireba. Ikindi kintu cya gatatu, iminywere yanjye y'amasukari n'ibiki nabyo narabisezeye. Rero icyo ni ikintu cya gatatu ugomba gucungananwa nacyo, ni nacyo cyane, ni nacyo kintu cya mbere cy'ibanze. Udafite ubuzima ibyo byose nakubwiye nta nubwo wabikora, ariko iyo wasevinze ubuzima bwawe neza, ukamenya ibyo ugomba kurya n'ibyo utagomba kurya, ukamenya ibyo ugomba kunywa n'ibyo utagomba kunywa, ubuzima bwawe burushaho kugenda neza. Guys, nkwibutsa ko ibi ari ibintu birimo biragenda bimpindurira ubuzima. 99% by'ibibazo byanjye nari mfite bigakemuka. Rero nabishobora kugufasha cyangwa ushobora gufasha mugenzi wawe. Nkwibutsa ko igihe ubonye ino video iri kukubaka, iri kugufasha, wayisharinga bagenzi wawe, wayishyira kuri status yawe kugira ngo abantu bose bayibone, nabo bahinduke bagere ku iterambere nk'ibyawe. Ntukajye ushaka gutera imbere wenyine. Rero icyo ni ikintu cya gatatu, ndimo ndahindura nkabona ubuzima bwanjye buri kugenda bom bom bom. Ikindi kintu cya kane ni imibanire. Ese mbanye gute n'abandi bantu? Mbanye gute? Sinsigaye mbaho njyenyine? Ese inshuti zanjye ni izihe? Ese mfite inshuti zingiriye nama? Ese mfite izihe inshuti ngirihe yihe nama? Rero imibanire niyo yanimbe, ni icyo kintu cya mbere cy'ingenzi. Udafite ubuzima, utabana n'abantu neza, utakorera amafaranga, udasenga, sinzi ikintu uba ufite mu buzima bwawe bwose. Imibanire rero iga kubana na bagenzi bawe neza. Byibuza shaka rimwe mu kwezi cyangwa rimwe mu byumweru bibiri ushaka umuntu usura w'inshuti yawe. Inshuti yawe iragukeneye. Ibintu byose byabaye social media, ukeneye umuntu uramwandikira bitewe n'ibyiza amakuru yawe ni meza, yarangiza ugacaho. Guys, uko dusubizanya amakuru yacu ni meza, hari igihe umuntu aba yanga kwiteza abantu akakubwira ni meza kandi atameze neza. Nafashe umwanzuro arabati, nafite inshuti yanjye, twumva yari inshuti yanjye magara, ariko kubera ubuzima bwagiye buhinduka, mba umudamu wasigara ari umukobwa, ikindi abura akazi, ngenda akabona, turaburana neza neza, tuburirana umwanya. Ariko naje gusanga mukeneye mu buzima bwanjye, nubwo nta kazi afite, nubwo atarashaka, ndamukeneye. Yangiraga inama kandi inama yubaka, twagiranaga inama yo gushaka amafaranga kandi twarayashakaga tukayabona. Iyo nshuti yanjye rero nahise nyigarura mu buzima bwanjye, nyishakira umwanya tugahura tukaganira. Ntabwo ari bya bindi byo kuvuga, njye rimwe na rimwe najyaga mubaza ati ese umeze ute, akavuga ati meze neza kandi afite ikibazo, afite aba arwaje mama wiwe, afite ibibazo byinshi cyane. Ariko ubu ngubu rwose communication yacu iri hayi, yarongeye iragaruka, turahura mubonera umwanya nawe akambonera umwanya. Urumva ko rero imibanire yawe n'abandi nayo ugomba kuyicekinga ukareba. Hari igihe ugenda ukihugiraho, ukigunga, ugashaka amafaranga ukayahiga, ariko fayinali iyo nta nshuti ufite ishobora kukudefanda mu kibazo wari ufite cyangwa ugize ako kanya, ushobora no kujya kwa muganga ugakenera inshuti. Ese umugabo wawe adahari wajya kwa muganga ukirwaza? Ntabwo bibaho. Uhamagara ya nshuti yawe. Rero checking imibanire yawe n'iy'abandi kandi ndabizi ko uzarushaho kugenda neza. Ari igihe uba ufite inshuti ikakugira inama, ikakubwira ati ibi bintu tubikore cyangwa ntitubikore, ibi bintu tuzabigenza gutya, nicyo nacyo cyari gikeneye. Umutwe umwe wigira inama yo gusara. Rero imibanire yanjye nayo n'abantu bagiye batandukanye nayo narayihinduye, ndashaka kuyihindura nkayigeza nko ku rwego kuri 99% cyangwa 100%. Nkajya nsura abantu nabo bakansura. Nari maze iminsi mbayeho njyenyine, nta ngenda mu kazi nkataha, icyumweru kigashira njye njyenyine uri mu nzu. Ubwo rero nawe ucekinge uburyo ubanye n'abantu. Abantu ni ingenzi. Udafite abantu nta n'ikintu wumvuze, ntacyo pe. Umuntu ni umuntu nyine, umuntu. Kuki se tubana n'abantu tutabana n'inyamaswa? Umuntu iyo umufite mu buzima bwawe, ubuzima bwawe burahinduka. Rero cekinga imibanire yawe n'iy'abandi. Icyo nacyo naragikoze, naragihinduye, kandi mbona kiri kugenda kimpindura ubuzima. Uko najyaga ntekereza cyane, nirwanirira, nirwanaho, umuntu araza akampa icyitekerezo kandi nkabona ni cyiza, nanjye nkagikurikiza. Rero umva,
ibyo bintu birubaka cyane. Ibi bintu ndakwibutsa ko nubicekinga nubihindura 99% by'ibibazo ufite byose bizashira. Bizashira pe ndi umuhamya wabyo kuko ntabwo nazi imbere hano manze mwagara nge na wapi. Ibintu byamfashije kandi n'isaha biri kumfasha. Ikindi kintu cya gatanu ari cyo cya nyuma ni ukudacika intege mu buzima bwanjye. Icyo cyo nakivanyemo, icyo cyo nakikuyemo, gucika intege ntibiri mu buzima bwanjye. Ikintu iyo kima cyanze, nimba ugiye mu kintu ukabona kitari gukunda kivemo ujye mu kindi, nimba ubona ibintu urimo bitari gukunda bivemo ujye mu bindi. Kuko iyo uhise urambara urambarira rimwe uhita uryamira rimwe. Rero ikintu cyo gucika intege narisuzumye ndavuga ati se kuki kiriya kintu nkigumyemo kandi cyaranze, kuki nahindura ikindi ngo nkigerageze? Uhora ushaka udushya, uhora ureba uvuga ati se ni igiki nakora? Ntucike intege utaratangira guys. Ikintu cyo gucika intege utaratangira ntabwo ari cyiza. Ibi rero ni ibintu nababwiraga birimo birahindura ubuzima muri iyi minsi, kandi kubaho neza nk'umuntu wishimye ufite amafaranga ufite amafaranga makeya ariko aranyuze, kandi rwose ibintu nubikora nubicekinga ndabizi ko bizahindura ubuzima bwawe, bizabihindura pe. Rero guys, nimba wakunze iyi video, nimba hari ikintu kufashije, nimba hari ahantu ikuvanye, hari aho ikugejeje, fasha ukande kuri iyo like, nurageza umbe comment umbe ngo thank you, umbe comment umbe ngo agatima, umbe comment umbe ndagukunda wewe. Umva izo comment zanyu zirampumuriza cyane, ziranyubaka ziranyubaka. Iyo mbonye umuntu ambwira ati ndagukunda mba numva ameze neza. Rero ikindi nababwiraga mukomeze musharinge video zanjye, mva nimba ari inshuti yawe uzi ko itareba cyusa iduse isharinge bafiteho ntabizi kuri buyifashe. Noneho ikindi kintu muze mbambike neza n'ubundi nk'ibisanzwe icyusa iduse ushobora nkorera hariya muri Tropical Plaza ugeze imbere ya Tedemiri wamamagara kuri iyo nimero. Ikindi kintu nakubwira nakubwira ko nkukunda, Imana iragukunda, gerageza ibintu byose wicike intege, mva hindura ubuzima bwawe ubuvane ku rwego rumwe ubijyane ku bindi, kandi byose ni wowe uzabyifashamo, kandi byose ni wowe ufitemo uruhare. Nawe undi muntu n'umugabo mubana ntagaba n'umugabo mubana arakubwira mva iki gihindure, kandi nawe ntagaza ngo akiguhindure n'uwo bwawe ugihindura. Ubwo rero ibi ndabizi ko biri bubafashe. Rero guys, imikorere yarahindutse, mva ikindi mugera kuri Instagram yanjye mu liking amafoto mu comment, aho duteye imbere tuve ku bantu 900 tugere ku 1000 ngahe. Rero ndabakunda no Instagram yanjye ni cyusa educe, ndabakunda cyane. Rero ikindi kintu nibagiwe nari nibagiwe, najyaga ngo nkubwire ngo umuntu warebaga cyangwa igihangange warebaga cyitwa cyusa educe. Ndabakunda cyane rero, naho utaba.